Cyane ko Ariko Rukara we. Ntabwo. We, boss, boss. Muri iyi minsi bari kunyita nde? Akubwiye ko bari kunyita nde? Kubera ko Rukara nyine narabyumvise. Utinyuka unyite Rukara. Sinzongera, boss, Okay. byacitse. Bamubwire n'undi munsi. Ahantu nkorera nabo barabimenyeye ko nsigaye nitwa Damuru, sibyo? Ariko we ngo Rukara, Rukara, Rukara ni ibiki? Reka, nari nabyibagiwe. Utazongera rero. Boss, ntabwo nzabisubira. N'undi munsi ntuzongera. Ndabigusabye, sinzabisubira, boss, ndabigusabye, nzabyongera kubera ko nawe mbyuba, ariko nanjye nari nubahutse. Reka rero tuganire. Kandi ninjiye hano numva akavuyo hano mu nzu, byari byagenze bite? Nta muntu twari turi kumwe kuko isuku nayikoze hano mu rugo, nta kibazo, byose urabona ko nabyujuje, nta kibazo, biba bimeze neza. Ariya niyo masuku wakoze? Ibi byose niyo masuku? Amarido kubera yuko nayakuyeho kugira ngo umuyaga winjire mu nzu, haze amahumbezi. None se urabona ntaba nabikoze neza, nabikurikiranye? Mu kanya ndinjiye, sohotse ahangaha numva urugi ruri kwikinga. Ninde ubundi wari usohotse? Reka, urugi se ko ari ukubera umuyaga wari uriho ukaba warujyanye, wari uri urubirika nyine rukikinga, nta kibazo nabonye cyari hano rwose. OK, reka ibyo tubyibane. Sibyo? None se hano bimeze bite? Hano ikintu tutari kubona ni icyo kurya, nta kindi. Naho ibintu byose byo mba nabitunganyije, kubera ko nta telefone mba mfite ngo mbe naguhamagara, nta biryo biba biri hano, nicyo kibazo cya hano. Nayo amasuku mba nakoze uko biba kose, ukabona ko bikeye, nta kibazo. OK, noneho ibijyanye n'ibiryo, ujye kuza kuri butike utwara ibyo ushoboye, ibyo muzarya nk'iminsi nk'ingahe, nta kibazo, urumva? Ngo ndazana abakarani wenda, kuko nta kibazo. Abakarani ko nubwo bageze benshi, ibyo wumva ushaka wazana umukarani wabishyira ku mutwe wawe, ibyo ni ibikoresho. Satere byibyenjuwe, nta kibazo. Okay, kumva waranize. Ibindi bya telefoni ndaza tubiganireho, ndebe uburyo nakakugurira. Hari ikibazo? Icyo mfa ni uko nsanga hari ibyo kurya mu rugo. Hari ikindi? Oya, byose Nimba hari bayabyemera. ikindi umbaza, kimbaze nta. Byose njyewe se ko ndi umwizerwa, nta kibazo, byose mba nagikemuye. Nta kibazo, ubwo uransanga kuri butike. Aho ndahagutanga ahubwo, reka. Okay, sawa. Ah, chérie, ni wowe? Umeze ute se? Hmm? Ngaho ni karibu, injira rwose. Ni karibu. Wakoze kuza. Kare we tesha. So nakwanga kwita nabi ko. We barya kare we, cara ariko cara ese ko mbona uri kwihuta uca ibiti n'amabuye? Oya, jewe no mu bintu nje njya nkora sinjya menya Ako kwihuta. Jya uganira utayombanga amasaha n'abahari n'ibikombe, wajya umenya ko uri kuganira n'abantu b'abasirimu. Njyewe wari wambona noza amasahani, njyewe wari wambona ndya ubukoko bwa Bakwimye akazi se? Banyimye akazi. Yego, tereta nyokoboja kariya kagabo ke k'akazinga, ariko wabona nyokoboja kamurya ububi. Wahura n'iki? Njyewe ejo bundi vuga ati bamaze kumunyemerera njyewe baka kanya. Namukwemereye se we kari ukugira ngo utagira ibyo wangiza, wangegera we. Umva nkubwira ahubwo sha, ngufitiye inkuru. Reka. Meze gute se? Meze neza. Ese ko ndeba watunguwe? Bitantungura. Cyangwa ibintu biri byose byaracanye. Ah! Mbese nibyo. Iyo uza kuba wambajije kare se simba nagusobanuriye. Ndimo kubakisha ruguru iriya ngo hari abantu ndimo kubakisha harya hakurya abafundi, ntabwo twari kubona uko tuganira. Nifashishije aha ngaha nyine kuko hariya ruguru wabonaga ari ahantu hari akavuyo. Harya si ukunda avoka? Si ukunda n'ubugari? N'umugati ahubwo buriya. Mana yanjye, ngira ngo wowe ume détails zose za suwani, ngo ndavuga suwani nyokobuje nyine ura 60, ume détails ze zose. Njyewe? Zose. Njyewe? Umva nkubyize ukuri, iwacu heze voka. Ako igicucu uracyanuka mu kanwa. Na n'ubu koko uzi ko neza ko inama nakugiriye wayumvishe. Nugana n'amagambo yose uri kumbwira, ntabwo ngiye na Ntabwo ndi kugwatiriza, wumva ukuntu unuka mu kanwa. Okay, reka Wamabwiriza. nigendere. Wigenda wamabyiwe nese uragenda, voka urazibonye? Ariko siko mfite voka enye mu rugo. Utangira kumbwira ngo nuka mu kanwa. Nese we ntabwo bikujena? Ese ngiye Wega kuba twakwicarana ahangaha ntabwo bisobanuye ko twakireshyeshya, urabizi rwese amadongo. Se ngiye nuka, niba nuka Kandi upfa njyewe ari urabizi intoki. Urabizi njyewe ndi umu DJ. Umu DJ. Babandi bagira mu bacuranga kuri radiyo, kuri Kiss FM. Curuza indirimbo senkani. Ufite memory card? Ushobora iyi ndafite memory card na mabuja nyemere kungurira phone ejo bundi. Memory card si Kubera ko ngiye buriya n'ubundi mabuja wanjye, ubundi gahunda ihari. Yamaze kunkunda nyine, yabonye navamo agasore keza. Barayomenyeye aho ngo. Aravuga. Se ku mwuga bimeze bite? Mu gihe abahungu b'iki gihe muranyobera nk'ibi ngibi, nibyo wirirwaga umbwira kuri telefone ngo mfite amafaranga, mfite iki, ngewe ntabwo mbyumva. Ngaho mpereza 20,000. 20,000? Ese sinakubwiye ko amafaranga 20,000, 20,000? Ahubwo se nkwakiriza iki? Unyakira se hano muri iyi nzu ufite icyo ubu ngubu? Ahubwo se urabona wabura iki? Wowe mbwira ikintu ushaka. Ubu si icyo nabona ni iki? Wowe mbwira ntaribi. Ukomeza kumbwira ubusa. Nabigukorera rwose. Njyewe ubundi kera mu cyaro ubundi wacu. Ikintu cy'ibanze ni uko mbona nimero, ndazibona cyangwa nazo mbona? Nimero zande? Za Suwani nyokobuja. Uyiraga ndazishaka, moi je suis comme je suis, comme brevu. Uzi ko Ariko wanize? Kuri injiji. Ariko se ubundi Suwani avuga indimi zingahe? Sha, njya numva tuganira bisanzwe. Mimi miho, erega mimi mihonyasi ko mimi mihohote. Ngo uramonyora? Oya, oya, ntabwo ariko nkubwiye wanjye, ndakubwiye, ndakumva wajye cucu. Akinjije iki ni icyaha iwanyu ni. Urandenganya. Iwanyu ni. Iwacu. Ndakubwiye ngo mimi mihonyasi ko mimi mihohote. Ndakubwiye ngo ngewe kumbona ubu ngubu ntabwo ariko ndi. Ubwo nanjye ubwo njye numva Nondo ko ati uko naguhonyora ntabwo ariko. Oya, ndakubwiye ngo uko mimi mihonya, uko mbona ubu siko mimi mihohote, uko mbona ubu siko ndi. Uri kunyumva neza? None ndakubwiye ngo iri fe no secre mene, iri fe no secre no. Ndakubwiye ngo njye niyo haba ari ku cyumweru nakoma. Uzi uko wize? Ahubwo boss wawe ntiryara adakora. Ubwo ubuse buriya ntari n'igihe asinda akarara yo mu kabari. Nyine se nabwirwa n'iki kaba yaraye? Ubwo nazaguhamagara. Donc moi je suis comme je suis. Ndavuga ngo igihe cyose yaba adahari nabamare. Nyine moi je suis comme je suis. Igihe cyose yaba adahari, moi je suis comme je suis. Wowe waba Njyewe nabamare. Hakuno wowe waba na boss, wowe njyewe ubundi ngiye ngo nda boss bize, ni ukuri. Ntabwo hano iryinyo rimwe icyo gice cyawe bakagikuramo. Nizo urabona afite impingikirane wa gicucu. Ariko iki kintu, ariko wowe iyo uganira n'umuntu ntabwo umwitegereza. Urabona afite réserve. Ubwo nanjye nzakira. Oya, Ubwo nyine ryamera ahubwo. Ubwo ryamera rigakura bikareshya bikanaringanira. Nanjye oya, njye na none sureba noneho nk'ingofero mba naraguze. Mbwira. Iyo wananiwe n'umujinya. Oya, nta mpamvu yo kurakara, ariko nta mpamvu yo kurakara. Aho ndebera inzu. Iyi nzu nakubwiye niyo ndimo kwifashisha. Gusa ko ntayo mfite. Ese sinakubwiye ko ndimo kubakisha hariya haruguru? Ibyo ngenda birambiwe. Ariko se reka kwivumbura. Ntunkurikire. Reka kwivumbura, umva nkubwire, umva. Njye n'iyi ngofero, urumva, ureba ino ngofero. Warayiguze? Iyi. Iyi ngofero warayiguze? Iyi, ni ukuri kw'Imana. Wayiguze ese muri Yesu? Nayiguze ngira ngo njye ubu nk'ubu ngubu njye ndashaka no kuba umusitari, nkazakina filime ya danger. Muri Yesu kose? Eh. Muri Yesu. Muri iri soko ni umuntu wayinzaniye, njye narayimutumye. Ubu ndashaka gukora filime ikatwika i Kigali hose, bakamenya, bakajya bavuga bati: "Shida, Shida ni umutwitsi wa danger." Noneho nkajya ahantu hose bakambona. Iyo ngofero warayiguze? Kuri Facebook. Warayiguze iyo ngofero? Ntabwo ari umuyaga wayizanye? Oya. Wayiguze wese? Ese mabuja si yamembye amafaranga? Nyine waguriye muri iri soko? Ni umuntu wayitemberezaga. Ni umuzunguzayi? Dore na gutya wayambara gutya. Waguze n'uburoso se? Gutya. Uduze akazi kawe mwana, wari ukwiye gucukura wese. Ni ukuri kw'Imana, uzi ukuntu umeze nk'ibandi, wagira ngo uri cyaro tume. Uzi ko iyo uba mu cyaro uba wenda waravunitse nk'ibitugu, baba barakwiciyeyo, ntaho watandukanyiriza n'umuntu wiba ibitoki. Ni ukuri kw'Imana, nk'ubu ngubu ngiye duhuye banyibye. Hari nk'ahantu babomoye inzu ntiwancika umeze gutya Shida. Wenda uretse ko nkuzi nzi na nyokobuja, nzi ko ukorera hariya hakurya n'abaturanyi b'aha ngaha bakuzi. Aho waba abaturanyi banyu. Nta wundi rwose ntabwo wanyira. Ariko rero nanjye barakumbwiye. We ntugire ikibazo, ukumbuye iki? Ukunda iki? Amandazi. Ushaka iki? Amandazi. Donc ntabwo uzi ko kwa Karimunda Wanguriye se bayakora. amandazi? Wowe nyine ngambwira, ushaka amandazi? Nk'abiri na voka. Ntabwo uzi ko kwa Karimunda ushaka angahe? Abiri. Amandazi abiri. Niyo ushaka yonyine? Amandazi abiri? Oya, ndakugurira ane. Wowe nayo. Okay, atandatu. Cura. Nese ko ugiye? Ntagenda nje ubwo nubyemera uzambwire tubonane. Ufite nimero za mabuja wawe? Bavaye. Arya ngo ushaka amandazi? Yamaye nka data. Bose ntago wariye ko mbona. 078 zandike. Zivuga twumve. 78. 35. 15. 455. Uturagiye ubwo uyanguriye. Cyara kwa kuri botike kwa Rukara. Cyangwa kwa Kazungu, cyangwa kwa Murokore. Ntugire icyo nakaritsiye ijye uramo Murokore. Ntabwo byabura. Sawa. Uramutse neza mami. Naramutse se naramutse nkundiye. Ariko ubundi ndakubaza, uracyamara icyaha ngaha? Piriyave yawe yararangiye. Gira vuba ugende utazagaruka. Piriyave yawe yararangiye. Gira vuba ugende umvira aha ngaha. Nonaha ugende ubutazagaruka. Ndimo ndarota cyangwa? Urota iki? Amafaranga ndayafite, nguhe itike cyangwa impamvu? Iki? Hano kwa Leo. Wumvugisha ntago ndepeta. Uvuze ngo piriyave yanjye yararangiye hano iwanjye kwa Leo. Gira vuba ugende ugiye ubutazagaruka. Kuko umaze kungera aha. Mbabarira ahubwo gira vuba. Wabuze iki? Birimo ni ibiki? Genda ubutazagaruka. Soni. Hey. Hey. Yo. Oh, si, long time, vraiment. Long time. Akundi ndi bagukinguriye amarembo. Isi nshura kabiri nkuyama kunzira mu rugo. Ntabwo. Nje kureba umuntu hano. Nje kureba Suwani. Nta kindi kinzanye. Ubu ntabwo nje kukwaka akazi narakabonye karafashwe. Nje gushaka Suwani. Inde? Suwani dufitanye gahunda. Inde? Suwani. Suwani ni muntu ki? Suwani nawe mufitanye gahunda zimeze zite? 60. Suwani mu Gifaransa ntabwo byumva. Shida! Ntabwo ari Shida. Sokera mu Rwanya na Yego aha. Babonye turaziga twe turaziga. Shida karamerata boss. Ubundi njene burani bundi zina nizo karate nakubwiye ngo ujye ukubita injegera nka ziriya. Ubwo se boss wambaye neza. Narakubwiye ngo ujye unkingira amarembo. Ikintu cyo gukinga amarembo. Attention. Nzajya nyakinga da. Pe. Nukuri. Ariko se koko ubundi nkundaziriye. Oya bagushote. Nawe kubwira nkubwira ngo bazajya bagushota bagukubita utuntu tw'utumanye n'iki. Icoco gifite ibyinyo by'ibicogozi. N'amazi amenyo se waraneyemo baragushotse ngo kaso kimbwa kari akashobuja kari hari kari akazi ngo n'ubutse buriya nete kabukuye. Diki barakinobye diki. Iki nagese barakinobye.